turasuhuje cyane abakurikiye Radars Mission TV. Uyu munsi tugiye kureba uburyo ushobora kugarura amafoto yawe igihe wayasibye. Ese warasibye amafoto yawe ukaba ushaka kongera kuyabona, cyangwa se umwana yayasibye wakongera ukayabona gute? Reka turebe uburyo bwagufasha kubona amafoto wasibye. Ubigenza ute? Ufungura Play Store, ukanda kuri Play Store, nurangiza wandikamo application yitwa Disk Digger. Disk Digger, twandike mu Disk Digger, nurangiza ukande kuri search, urayibona, uyikandeho. Nyuma kuyikandaho urakanda kuri install, ukanda kuri install kugira ngo uyinstalemo muri telefone yawe, noko imo yestara utegereze. Urabona ko yarangiye rero imo kuyinstaramo telefone. Iyo urangije rero ukanda kuri open ukayifungura, tuyifungure. Urangiza ukande kuri hariya handitse start basic photo scan, ariho ukanda start basic photo scan, ukandeho, ukanda kuri arrow. Ukimara gukanda hariya telefoni zatangira guscaninga amafoto yose yatakaye, yose ya scanning, yose ayo wasibye yose itangiye kuyascaninga, ari amafoto yose nayasibye, yose nayasibye hariya mubona. Uzakora ni iki rero? Uzatikinga, ugenda utikinga kuyushaka, urangiza utukana hasi handitse recovery, tukana hariya kuri save file to the ecast your location, tukana hariya kugira ngo uyabike mu cyumba runaka ushaka kuyasavingamo. Tukandemo, duhitemo icyumba twayabikamo, tugiye kuyabika muri mu cyumba bita download. Download aho tuyabikamo, ukandemo bagize utukanda kuri OK. Urabona ko recovery complete, na rwose amafoto yacu twe twatakaje tukonye twayabonye. Niba ushaka kuba subscribe, kanda subscribe rwose kugira ngo ujye ubona video nziza cyane zizakwigisha ibintu by'ikoranabuhanga. Urakoze nawe ubutaha.